Amurushe Adel Amurushe yagiranye ikiganiro na mugenzi wacu Kayishema Tititsieri exclusive interview. Reka dukurikire uyu mugabo kuri byinshi baganiriye mu gihe gito cyane amaze atoza ikipe y'u Rwanda Amavubi. Noneho tuza nugaruka tuganira na Kayishema atubwira byinshi ku myiteguro y'umukino wa kabiri bagomba kuba bakina ikipe y'u Algeria ariko yacanye. Agira kuri atatu arashize Amavubi abonye umutoza mushya Adel Amurushe umunya-Algeria ufitwe n'igihugu bw'Ububiligi. Nyuma y'igihe tugiye kuganira nawe mu by'ukuri tumenye ku cyahise mu Rwanda, ese umupira we atoza ushingiye kuki, ndetse tunarebe gahunda ziri imbere ku ikipe y'igihugu y'Amavubi hamwe n'umutoza Adel Amurushe. Adel, comment ça va? Ça va et merci biragenda. Murakoze kuntumira kuri televiziyo y'igihugu. Ni ubwa mbere. Ni iby'agaciro kubana namwe. Umaze amezi atatu ubaye umutoza w'Amavubi, ni iki wabonye ku Rwanda muri amezi atatu umaze? Écoutez, tout d'abord le Rwanda c'est pas un pays qui est pas familier, c'est un pays qui est familier et que je connais. Umva, u Rwanda ni cya gihugu gishya kuri njye. Narenze abantu bayobora umupira wa hano, narenze bamwe mu bakinnyi, nari mfite amakuru ku Rwanda. Je suis un peu triste, c'est que je vois pas un travail de base dans les clubs. Icyambayeho gito nuko ntabona mu makipe umusingi wa football mu bana. Narinzi ko abo bana imyaka 16, 17 bakina. Tugashaka abana, imyumvire yanjye ni ukuzamura abana benshi mu ikipe y'igihugu. Nintababona muri za club bizangora, ubwo mu ikipe y'igihugu siho bigishiriza, bikorerwa mu makipe. Noneho bikanyorohera gukora imishinga yanjye n'Amavubi. On doit former dans les clubs. Comme ça, moi, j'ai facile à faire mon projet avec l'équipe nationale Amavubi. Coach, navuga ko wagize amahirwe yo kubyaza umusaruro trip international cyangwa se igihe cy'imikino gicuti muzano muri Algeria, mukinamo umukino wa mbere ndetse n'umukino wa kabiri utegejwe kuri no wa mbere. Ni iki witeze, ni irihe somo witeze gukura hano muri Algeria? Écoutez, justement, jouer contre l'équipe d'Algérie, on avait un plan, ça veut dire on a essayé quelque chose, parce qu'on va affronter certaines équipes. Gukina n'amakipe ya Algeria twe dufite umugambi, twageragezaga amakipe ari ku rwego rumwe, ubuhanga, umuvuduko, bafite abakinnyi bahuriye kuri byinshi nawe tuzahura. Twagerageje imwe mu mikinire, bamigore batatu, bane, twagerageje ibintu byinshi. Igice cya mbere cyari ukugarira neza, gutangira kubaka umusingi w'ubwugarizi bukomeye. Igice cya mbere twakira umukino twiyemeje. Igice cya kabiri turahindura tujya mu mukino usatira. Yari amahitamo n'imyiteguro y'imikino idutegereje imbere, gukora ku kwigirira icyizere, uhure n'amakipe yo muri uru rwego, guha umwanya abakinnyi ngo bipime, bahure n'abakinnyi bo ku rwego rwo hejuru bakina mu makipe akomeye, tubakuremo kwitinya. Ntibibagirwe ko dufite abakinnyi bakina imbere mu gihugu benshi. Nabaye amahirwe, turakorana cyane, d'affronter des joueurs de certains niveaux qui sont à la classe mondiale, qui jouent dans des grands clubs européens, d'enlever le complexe à nos joueurs. N'oublie pas qu'on a des joueurs locaux. Et ces joueurs-là, je leur donnais la chance. J'essaie de travailler sur eux. Je suis content de l'attitude de Claude, notre back coach, left back. On a pu le libérer. Il a commencé à. Nizwe cyane n'imyitwarire ya Claude, uyu nguyu ukina inyuma ibumoso. Twamuhaye ubwigenge, yatangiye gukina uko abyumva. Ni byiza. Naje ari umukinnyi utarenga umurongo ugabanya ikibuga kabiri, udashobora gutera umupira wavamo igitego. Umukino umwe abikora rimwe. Twaraganiriye, ndamubwira, Claude, ndakuzi imbere, uri umukinnyi ukina, watanga ibirenze ibi. Irekure, genda, turi hano kugufasha. Uko twakoranye ni nako tuzakorana n'abandi. Ntibagirwe ko Fiacre ni umukinnyi mwiza, ariko ntakina, tugomba kumurinda, ntitugomba kumujugunya. Mwibuke ko dufite abandi bazamu beza, Pierre Nahazaza, Uhake n'umuzamu mwiza. Tugende intambwe ku ntambwe, ntawahita uhindura byose. ni ukugenda gahoro gahoro. Umukino wa mbere byari ukwikuraho ubwoba, twerekanye ko dushobora gukina umupira wacu, twerekanye ko dushobora gukina umupira, dukina umupira wacu
dukinire hamwe n'ubwenge dushyize hamwe kwihuta gufashanya tunashyiramo guhangana. Celui-là, c'est pour le faire. Ça veut dire un jeu collectif, un jeu qui est basé sur l'intelligence collective, c'est basé sur des mouvements, habilité, transition, avec plus d'agressivité. Il y a certains joueurs qui n'ont pas pu s'adapter directement. Le championnat local, c'est pas le championnat international. Je suis pas cité de nom, c'est entre moi et mes joueurs, je vais régler ça avec eux, mais il y a certains joueurs, c'est pas le niveau, donc hari abakinnyi batahise bashobora kubyumva kuko shampiyona yacu si mpuzamahanga. Hari abakinnyi bamwe batari ku rwego, harabura akantu kuko icyo mbasaba ni uko bagomba gukomera mu mutwe. Umukino wa kabiri ngarutse ku kibazo cyawe, ni abakinnyi bamwe bigeze gukina ikipe y'igihugu, ni ivomo ry'abakinnyi ikipe ya mbere, ni abanyamwuga bafite imishahara myiza, ku rwego rwiza, bakina Champions League. Bizaba bikomeye kurusha ikipe ya mbere kuko urashaka kubyerekana ngo bajye mu ikipe ya mbere. Ikibazo twe ibyo ntitubifite. Umutoza aba ashobora gufata muri aba, twe abo dufite ni aba. Tugomba gukora cyane n'amakipe. Mfite amahirwe kuba bishinzwe tuganira babyumva babone icyerekezo cyanjye. Nizera ko hazaza bizakunda, tuzakora akantu. De base avec les clubs, je suis content que les gens qu'on échange et ils sont positifs à ma vision, donc j'espère que dans le futur on va arriver à faire quelque chose. Coach, ku mukino mwatsinzwemo na Algeria twabonye abakinnyi bashya, navuga nka Noé, twavuga nka Enzo ndetse no kugaruka kwa Medi Kagere. Bivuze iki mu mitoreze yawe? Il y a aussi Brian et Kavita. Ouais. Donc Enzo, donc il faut chercher les jeunes, c'est l'avenir. Hari na Ngwabije na Kavita. Enzo, tugomba gushaka abakinnyi bato aho n'ahazaza. Sindi umutoza ujya gukinisha mu kibuga bato bashyira mu mukino ngo bakine neza. Turabategura. Nishimiye uko bakinnye, baracyafite byinshi byo gukora, gutanga. Tuzabakosora ngo bashobore kwirekura. Nta kinyuranyo kiri muri aba bakinnyi bashya n'abasanzwe. Ni itsinda ryiza. Donc ils sont mis tous, il y a un bon groupe. Pour le retour de Kagere, c'est un message que j'ai donné à beaucoup de gens qui croient que équipe nationale, parce que tu es jeune, non. Ça veut dire kugaruka kwa Kagere aller chercher quelqu'un. Ni ubutumwa nashakaga guha abantu benshi bazi ko ikipe y'igihugu ari iy'abato. Oya, ni ugukora. Ushobora kujya gushaka umuntu nkamuzana mu ikipe y'igihugu, simbihisha. Niba Kagere ari hano, ni umushinga wanjye njyenyine kandi wumvikana. Ni ubutumwa ku bakinnyi nti murebe ku myaka ye, arakina, wowe wicaye ku ntebe urahitamo gukora cyangwa se ubone witeguye gusezera umupira akina mu mwanya wawe. Nanyuzwe na Kagere, ni umuntu ubona ibyiza, w'ingenzi mu itsinda, haba mu kugira abandi inama, ubunararibonye. Ni umuntu mbona nyuma yo kureka gukina wazana mu itsinda aho yaba nk'umutoza wa rutahizamu agasangiza ubunararibonye bw'abato. Avec sa positivité, avec son expérience aussi, il parle aux autres. Et c'est quelqu'un que je prévois, après sa retraite, de ramener dans le groupe. Comme, par exemple, entraîneur pour les attaquants, pour essayer de travailler avec les attaquants. Tuzakorana n'abahoze ari abakinnyi baze mu ikipe y'igihugu n'ubatera imbere, bazana ubunararibonye bwabo ku bato. Gusa bagomba gutoramo abafite ubuhanga, imyitwarire myiza. Kagere rero ni intangarugero, yahoze ari kapiteni, yatsinze ibitego, ntigeze atera umugongo ikipe. Ni umuntu ubona ibyiza. Dukeneye abantu nk'abo kuko nzazana abana bakiri bato. Ndabivuga mu buryo bwumvikana kandi ndizera ko ubutumwa bwatambutse neza. C'est quelqu'un de positif. Donc on a besoin des gens qui entourent les jeunes, parce que je vais ramener certains jeunes aussi qu'on aura besoin de vieux loups, des gens ils ont du métier pour les encadrer. Mwumvishe rero Ader Amurushe ni umutoza w'ikipe y'u Rwanda Amavubi, akaba yagarutse kuri byinshi, imibanire n'abakinnyi, n'ukabona abakinnyi batandukanye yagiye bavugaho, ba Claude Niyomugabo, ba Kagere,
yewe n'abakina gahunda ze zindi. Ariko reka ibyo twaganira byose tubiganire turi kumwe na Kayishema Titi Thierry, yavuye Constantine ubu ngubu ngira ngo yasubiye i Algeria muri Algeria. Kayishema, waramutse, uraho neza? Mwaramutse neza Ruvuyanga. Ni amahoro aho ngaho muri Algeria? Ameze neza, ubushyuhe buri hejuru birumvikana, ariko ibindi byose biragenda by'akazi. Icyarabu se ntacyo uramenye nk'uko wadusuhuza uti muraho mu cyarabu? Ntabwo kino gihugu kiryoshye, ntabwo nakega icyarabu, nzakigira muri Maroc. Ibijyanye n'amarangi muri Maroc umubariza amarangi bimeze bite? Iki gihugu kiranduye, kino gihugu ntabwo batera amarangi. Ibintu by'amarangi ntabwo babikozwa. Kugeza n'ahantu kuri reception nta kintu wabona. Oya kandi nta mpapuro zihari rwose. Ubu utariza byagusaba kwizanira urupapuro kugira ngo ubone uko wandika. Pole sana. Yego, hanyuma n'igihugu ariko ngira ngo tubanye neza. Twabonye n'umukuru w'igihugu yarabasuye mu minsi yashize. Muri diplomasi navuga yuko ni igihugu tubanye neza muri iki gihe, nubwo mu mupira tutabanye neza bakadutsinda ibitego 2-0. Magingo aya ngaya, iyo uganiriye n'abantu bo muri Algeria bari mwaganiriye, ni abantu nyine bazi u Rwanda gute, bazi igihugu cyacu gute, niba hari mwaganiriye? Cyane cyane turi nko muri Constantine niho, kuko muri Constantine niho twabashije guhura n'abantu, twaratembereye ari ku manywa tugera muri centre ville. U Rwanda bararuzi. Iyo burya hari ikintu kimwe, burya aba bantu hangaha mu majyaruguru Afurika hari ukuntu basa nk'abiyumva cyane yuko atari abanyafurika, no kubanza umuntu yabaza izina ryawe yuko uva mu Rwanda, ubundi iyo ngiyo yaba ari icyambere. Gusa nko muri Constantine kubera ko bakurikira amakuru cyane, bari bafite amakuru urugendo rw'umukuru w'igihugu yagiriye hano mu Rwanda. Hari nk'umugabo umwe twahuye, ni umudogiteri wigisha muri kaminuza y'i Constantine, muri yigisha psychology, atubwira ko yize muri Espagne, atubwira rwose u Rwanda ukumva ameze nk'umuntu w'inyamasheke uri kuvuga i Kigali. So urumva ko rero icyo ni ikintu cyiza. Gusa none bijyanye n'umubano, kuba u Rwanda rwitegura kuhafungura ambasade, kuba perezida wa repubulika yarasuye, navuga ko twebwe baje hano byaratworeye, kuko nko kugira ngo mbone uriya mukino mwarebye kuri televiziyo, byarugwamagara rwose muri kuri RBA yo muri Algeria, umuntu ukamubwira ikintu akahita avuga ati ariko mwe mwandika email tubaho umupira. So urumva ko rero iki kintu cya diplomasi ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi buriya abantu batamenye nuko nk'indege ya Algeria, Air Algeria yadukuye hano Alger itujyana hariya muri Constantine, ni federation yayishyuye. So urumva ko rero ni abantu bakoze ibishoboka byose kuri no rugendo mu by'ukuri, kugira ngo bafashe u Rwanda, yaba gusohoka nubwo waba ugiye kugura simukadi, abapolisi baragukurikira. Gusa bigaragare ko baba bamaze nk'abantu biteguye yuko rushobora guhita gukubita bigacika, kuko urabona ko umupolisi ariteguye. Nk'ejo nko ku munsi w'ejo wari umunsi w'ikiruhuko, ntabwo abakinnyi bigeze bakora imyitozo, ariko mu ijoro Adela Mouche yabwiye abakinnyi bajya mu modoka, tujya noneho tuva igice turimo cya Alger cy'amajyepfo niwe ko nabyita, tugera neza kuri Mediterane, aho amato agiye i Marseille n'ahandi ahagurukira. Aha hantu ubona nyine hari amazu yubatswe mu gihe cy'Abafaransa muri za 50, aho ngaho niho navuga ngo mu mujyi nyawo warije, aho itona ko umupolisi ahari, kuko twe dufite abapolisi nka 10 batugenda iruhande. So rero nuko mu by'ukuri navuga ngo bahaye agaciro u Rwanda, bahaye agaciro Amavubi, yaba uburyo twakiriwe hano, ibintu byose ni byiza. Hanyuma rero tujye ku ikipe y'igihugu Rwanda yacu Amavubi, yuzuyemo amasura mashyashya. Mbere na mbere ni iki wabwira abanyarwanda kuri abo basore wowe wegereye baje mu Mavubi bwa mbere? Ni bantu ki nyine urabona mu kibuga bimeze gute? Hari ikintu ubona bazafasha ku bijyanye n'ibyo tutarabona nk'u Rwanda? Nahera cyane kuri uno musore Enzo, wahawe amahirwe yo kubanza mu kibuga ku mukino we wa mbere, ndetse urabona ko ni umusore ukiri muto. We mu by'ukuri navuga ko ujya no mu myitozo twarebye tukigera hano, twe ko twatinze kugera hano bitewe n'ibibazo by'indege, wahitaga ubona ko ari kirimo. Gusa abantu bamenye uyu ni umuhungu wa Mudeyi, nubwo abadeyi ni benshi
hari Nazer Gustave n'abandi ntago se ntago nibuka neza muri abo badeyi uwo ari we gusa ni umwe muri bo ni umwana ubona ko mu by'ukuri we yiteguye gutanga ikintu ubona utinyutse buriya hari ukuntu umuntu aba afite football de base afite bya bindi byo kubakiraho ku buryo ubona umwana w'imyaka 17 akora exploit agakora agapenetra ugahita uvuga uti koko uriya muntu nahabwa umwanya wenda akora pabonye bishobora kuzamura icyiciro yakinagaho bizaba byiza kurushaho. Icya kabiri kundi wenda navuga ngo nawe mushya ni kuri Uwimana Nowe wasimbuye Fitina Ombolenga ari naho n'abantu mwenshi nabonye no kuri za social media benshi bagarutse bati ubundi kuki atabanjemo aho ngo umuntu icyo gisubizo nekeza ko Naderi yakigusubiza neza ni umwana muto biragoye kwita umwexpose gutyo. Ikindi nuko Algeria yabasabye u Rwanda ngo ntibaze kuzana ibintu byo kuvuga ngo mureke ngo tugerageze ngo uyu mushya muzamugeragereze kuwa mbere muduhe beza mufite kugira ngo natwe tubone umwanya mwiza wo kwitegura urugendo tugomba kugira muri Sweden. So urumva ko rero nekeza ko kubanzamo Noe byari kumusimbuza byari tactique, ariko nekereza ko bitewe n'umukino mu bifite Ombolenga yagize ku mukino wa 2-0 rwose numwe mu bakinnyi bigaragara ko yabuze kwitakaza umwanya. Ku kigendanye hari byavuzwe ntabwo ndimo kuzura kaboze, ariko nk'umuntu wowe uri aho ngaho twabonye Adera Murushe atangaza amagambo aremereye cyane ku bakinnyi batitabiriye ubutumire bw'ikipe y'igihugu. Niba ari cyo wakurikiye abakinnyi hari imbogamizi bahuye nazo cyangwa ni ikihe kibazo kiri hagati y'abo bakinnyi barimo ba Rafael York ndetse na Sahabo hagati yabo ndetse na staff technique y'ikipe y'igihugu? Mbere yo kuvuga ku kibazo reka manense nk'usubira inyuma gatoya mu minsi yashize uretse ko nsigaye wenda banza ari n'imyaka maze muri bino bintu nsigaye ngenda gake nirinze gutuka umutoza uyu mutoza Trosten vuga ni Trosten aho Trosten si udashobotse ariko ubu noneho namugarukira ahubwo ashobora kuba afite abakinnyi badashobotse. Gusa ikintu kirimo buri hari ikintu cyitwa rigeri cyangwa se igitsure umuntu aba afite hakaba hari abantu badashobora kukigenderaho. Kugeza ubu reka wenda mvuge ku makuru nishakiye yanjye y'abakinnyi babiri kuri Sahabo ngo yandikiye umwe mu bayobozi ntaramenya uwo ari we muri no football yo mu Rwanda amubwira ati ntabwo ibiruko byanjye byiza byakicwa n'uwo mukino. Ayo magambo arakomeye cyane. Ntabwo ibiruhuko byanjye mfite byakicwa n'iyo mikino. Iyo ni statement namenye ngo neza abantu umuhungu n'ikinde nta nubwo ari n'ikihebe gusa ahubwo akuriye ibyihebe kubera ko ni ibintu byaba byoroshye no kuba ufite ibyo biruhuko kwandikira Adera Murushe kumubwira ati coach mu by'ukuri mfite akabazo kari familiar mfite akabazo mu muryango ntabwo nzaboneka. Icyo kintu cyaba cyumvikana ariko kuza nyine gutyo ugahita ukina sisi vunana nyacyo bijya ikibazo kuko urumva umutoza ahita abatse uyu muntu ufata ibiruko bye akabisimbuza ikipe y'igihugu ni kuri Sahabo. Kuri Yoke we bimaze iminsi kuko mu byuko mu minsi yashize kugira ibibazo ubwo yohezwaga itike yo kujya yo mu Misiri ariko agasaba ngo bamuhindurize bamujyane muri Sweden. Ibyo birarangira mu gihe cyo hamagawe rero aho kugira ngo amenyeshe yo ko yavunitse icyabaye yabwiye umu agent we yandikira team manager amubwira ko yavunitse. Ntabwo team manager we ubwira ntabwo umu agent wa Ruvuyanga ari we kubwira umuyobozi wa radio ngo mugiye ngo naravunitse aho ntabwo kuko ahubwo wagenda ugashaka umuganga CHK cyangwa Faisal akakwandikira uvuga ngo Ruvuyanga ahubwo ni mutareba neza arapfa icyo gihe nta kintu umuyobozi wawe yarenzaho Ropo Medical ntabwo Ropo Medical yandikwa n'umu agent. So ikintu cyabaye nuko nyuma ya interview ya Adera Murushe yaduhaye kwa kangahe kuwa gatatu nibyo kuwa gatatu niba nibuka neza ari nabwo avuga ati mu by'ukuri hari abakinnyi ntakeneye n'ibindi byose. Kuri Instagram ya Yoke isakiraho ifoto yambaye imyenda isanzwe ariko afite imbago. Ndabonaga abantu bari abanaliste bari gucisha bati
niba arwaye yaravunitse hamstring ntabwo wakambara inkweto za suppress zifunze kuriya, so ubona ko impamvu ya posting nyuma bijyanye nko gusubiza. Gusa ikintu kirimo abahungu bashobora kuba babiri bashobora kuba badashobotse, niba bajyanye ikibazo na Frank Torsten bakajyana ikibazo na Adela Murushi, ntabwo abantu baba kwanga. Buriya gihe nemera ko umuntu ashobora kukwanga akakuziza ubusa, n'igihe umuntu ashobora kubona ko ati giye Ruvuyanga si ntago ataranakuvugisha ugahita bati giye simwiyumvamo, ariko se n'undi wa kabiri nawe ntakwiyumvemo. Ntekereza ko rero kuko nk'urugero nka Thierry ari i Kigali, Thierry mu mbere yuko bahamagarwa yakoraga imyitozo kuri Ferwafa muri gym yaho, umunsi bakimara guhamagara urutonde ajya ahura na Adela Murushi, aramusobanurira amubwira ibibazo afite n'ibiki by'imvune n'ibiki byose. Adela amubwira ati genda wiruhukire kuko nasezerangiye. Urumva ko rimwe na rimwe n'igihe uburyo tuvugamo iki dusubizamo ibintu byacu bishobora kuba byakangiza ibintu. Communication kuri abahungu babiri, communication. Yes, urakoze cyane. Hanyuma ku wa mbere gahunda iteye gute? Ese imyitozo irimo irakorerwa hehe? Iyi cani ya Algeria muri murayitegura gute? Kugeza ubu rero kuva twava muri kuko buriya match ikimara kurangira kuko abanya-Algeria bafite twe turi mu ndege imwe bafite bafite indege yihuta ijya muri Swede, twahise tugaruka kuko match nyuma y'amasaha abiri twe twageze hano, twe twagarutse kuko urugendo rwari hano ubwo harimo kilometero 400 ko ni iminota 35 kuba twageze hano tugeze Alger. So kuva tugeze aha navuga ko abakinnyi bararuhutse, nta myitozo bongeye gukora, cyane ko ku munsi w'ejo wari umunsi wakonje hano, buri bintu byose byari byahagaze, nta kintu cyashobokaga wetse abashobora kuba bajya kurya intama. Icyakurikiyeho rero ngubu ni uko uyu munsi haza kuba imyitozo. Match yo kuwa mbere izaba ku isaha 12. Imyitozo yo imira korerwa ku kibuga cy'imyitozo cya stade bitiriye iya 9 z'ukwa gatandatu, ni stade Mustafa Chake iri ahantu bita Ibrida, ni nko kwavuga nk'inyamirambo mu Rwanda. Ahangaha Amavubi yari akiniye uko mu mikino baje gukiniramo hano mu mukino bakiniye, so niho bari buze ko barabakora imyitozo kuri icyo kibuga cyo ku ruhande cy'imyitozo cy'iyo stade. Ubwo kirimo nuko ku munsi w'ejo ku cyumweru nibwo bazazamuka muri stade. Ni nkuko babyumvishije muri interview ya Adela Murushi, izi kipe za cyane kuri bino bihugu bikomeye ni zombi cyane burya kurusha izi ekipe za mbere, kubera ko n'abantu bararebye nko mu mukino bonaga ko mu by'ukuri ko abakinnyi ba Algeria batarimo gushyiramo imbaraga nyinshi cyane. Urebye nk'umukino wa Riyad Mahrez, ntabwo ari Riyad Mahrez tuzi muri Manchester City, ariko aba bahungu harimo bamwe bavuga bati reka tuzamuke nkuko twabonye umunyezamu Usama wa MC Alger akinira ikipe nkuru, reka dusunike ture ko natwe twajya muri ya kipe. Ku mutoza ikipe rero ya Algeria ituzakina itozwa n'umutoza Majid Bugera. Uyu nguyu ntekereza ko abantu baramuzi ko yari kapiteni niba nibuka neza mu gihe cya ba Sofiane Feguri 2014 ubwo bakinaga amashonje y'igikombe cy'isi bakina n'Amavubi, umukino wo kuri Stade Amahoro wakimwe ku busa n'undi wa 4 ku busa wabereye hano. Niwe rero ufite abakinnyi, urebye mu bakinnyi afite biganjemo n'ubundi nyine amakipe ya hano, amakipe nka CS Constantine afitemo abakinnyi benshi, amakipe nka ISM Alger ni amakipe dusanzwe tuzi muri CAF Champions League. Niyo n'ubundi turibuze kuba tubona akina kuri wa mbere. Gusa kugeza ubu ntabwo ndamenye niba abanyarije bwo ngiye kuma mukino. Ubwo match ariko amahirwe menshi tuzayireba. Match ubwo iri ku wa mbere saa 12. Saa 12 za hano, ubwo ni saa 9 z'i Kigali. Saa 9 z'i Kigali. Yes. Urakoze cyane, tugushimire Titi. Ariko abanyarwanda baragushimira uburyo rwose ngo wabagejejeho umukino kuri Radio Rwanda, ariko ngo barifuza ko Amavubi yaterekamo nk'igitego bakumva uburyo nawe ugiterekamo. Kujya kogeza igitego cy'abandi nka Sarara ntabwo nagaruka i Kigali mfite icyo kuvuga. Sarazwa n'iki? Reka ture ko wenda ari nk'umuhungu wa hariya nka za Gikondo cyangwa iyo wakikaraga mu kirere akaguma yagatsinda igitego cyiza. Asigaye turi kuwa kangahe? Turi kuwa mbere, tuzagiye i Kigali kuwa gatatu saa 12 nzaba nkiri kuri kugeza Saraye kabisa. Urakoze cyane rero, umunsi mwiza. Urakoze cyane.